Nyine sinzi ukuntu nkwiyumvaho, mba numva ariwe muvandimwe ngira ukomeye, uhambaye, kandi nkukunda kubitsana. So ibirenze urabona chéri wanjye aramuzi, urabizi yagize ibyago. Ubwo mperukayo ni igihe yagiraga ibyago gusa, ntabwo mperukayo. Ubwo numvaga nshaka kongera gusubirayo kandi ntabwo nakwijyanayo. Urashaka? Ntabwo nakwijyanayo. Ubwo rero Umusore Ko ngewe ntashobora kumureka kandi ndamukunda cyane, nta nubwo namugusimbuza. Gusa umusore arafatika ku buryo yaba ndenze, ku buryo wumva ko Fatika se ni iyihe utanyuma. ngingo? Eh? Fatika ni iyihe ngingo? Gusa ntabwo ubizi, nk'umuntu w'umukobwa we ntubizi. Fanny, please. Nawe arafatika ariko gusa Arafatika. ubwo wowe ufatika kumurusha. So no, uracyari mu rugo iwanyu, so abasore, umusore Ko ngewe ntashobora kumureka kandi ndamukunda cyane, nta nubwo namugusimbuza. Gusa umusore arafatika ku buryo yaba ndenze, ku buryo wumva Fatika ko se ni iyihe utanyuma. ngingo? Eh? Fatika ni iyihe ngingo? Gusa ntabwo ubizi, nk'umuntu w'umukobwa we ntubizi. Fanny, please. Nawe arafatika ariko gusa ubwo Arafatika. wowe ufatika kumurusha. So no, uracyari mu rugo iwanyu, so abasore Ariko kukubera mama wawe, aragusigarira, arasigara mu mwanya wa mama wawe. Aha nabigenza nese ko nta kindi nakungura? Oya, byumve, genda, papa wawe, kandi ntabwo bizatuma ntagukunda. Azakubaha, nawe uzamwubahe, tubane neza mu rugo, twongere dusubire mu buzima busanzwe. None se tugomeze guheranwa n'igihe? Sibyo mwana wanjye? Urumva chéri, uyu mukobwa rero niwe mfite hano, ndamukunda, niwe twabanaga, ariko nawe nyine urabona umukobwa w'inkumi, uzamwubahe, nawe akeneye icyubahiro. Abana bo muri iyi minsi. Rero Matiyasi pe, hari natangira mba kumbabara kubera ko nyine nanjye narahubutse igihe nagufataga pe. Rero nawe mbonye undakariye, ngenda gakeya, mvuga ni hatoya Matiyasi ntazanajya iwe kankubita, ariko umutima wandiye mbihuje n'amakuru numvishe, ndavuga ni Matiyasi pe, reka mwegere ntere intambwe. Rero ndagushimye kuba wampaye ni hana kino cyicaro. Wumvise andi makuru? Wazanye umugore, reka nyere no guca ku ruhande nkwepakwepa, mbwira ukuntu wazanye umugore. Umugore naramuzanye, ariko nawe umuntu w'umugabo yaba adafite umugore? Ibyo icyumweru kimwe, bibiri, bitatu, mutari mwana nta n'ukwezi n'umugore wawe atarabona. Ubundi se gupfusha bisaba ngo uheranwe n'agahinda? Ariko se tekereza umugore wawe kugira umugore mubyara n'umwana ungana kuriya, muba mufitanye amateka arenze. Noneho ni gute ayo mateka yose uyibagiwe mu kwezi kumwe? Ntabwo nibagiwe amateka, ahubwo ni amateka aba yahindutse. Ahubwo reka muguhamagare. Buretse gato nkubaze, uwo mwana wawe n'ubuhe burere wamuhaye? We ejo nashaka ni gute ashobora kwihangana mu gihe wenda nk'umugabo yaba yitabye Imana? Ibyo bintu simbyumva. Ese ntabwo uzi ba mukeba, ba mukaso, ukuntu barera? Buri mwana wawe uramutambye, uramutabye. Ntabwo mutabye, kuko uriya mwana amaze gukura, urumva? Ntabwo akiri wa mwana w'igitambambuga umuntu aza ngo akandagire. Umwana wanjye ndamwubaha, Matiya, ariko amaze gukura, azi ubwenge. Matiya. Ubundi se umugore Nubwo bwose nashatse Tereza. uramuzi wowe? Buretse se, njye ntabwo ngo nteye pe, mbabajwe n'umwana wawe. Ubabajwe n'umwana utabyaye? Mbabajwe n'umwana ugiye kurerwa na mukase mu kwezi kumwe nyina apfuye, ibi bintu atarabyakira, agahita abona ngo gusa waramuzanye uvuga ngo ni umugore, waramuzanye bavuga ngo ni mushiki wawe, waramuzanye bavuga ngo ni umuturanyi. Nibaza wabivuze gute umuntu ungana nkawe koko? Ubwo se uratekereza ko nawe guhisha umwana wanjye ko nzanye mushiki wanjye, bashiki banjye ntabazi si ba nyirasenge se? Wabyinnye mbere y'umuziki, kubera ko baracyari, wibuke neza ko iperereza rikiriho. Iperereza? Bashingiye ku kuntu uhise uzana, ese ubundi muhamuhamagarira? Chéri. Ariko noneho ngo ni chéri, urabona umuntu w'umusaza ungana nkawe uhise uhamagara indaya ngo ni chéri. Umva chéri, ngwino hano usuhuze umushyitsi. Biratangaje kubona nita umugore wanjye chéri. Ko mwicaye ku zuba? Suhuza umushyitsi. Muraho, muraho. Dore umugore wanjye n'uyu. Uyu niwe chéri wawe? Uyu ni chéri wanjye, ndamukunda rwose. Uyu nguyu niwe uje kumara agahinda. Yego, namubonye. Wari usanzwe umuzi se? Ese si ko namubonye nyine, ubu namumenye. Wamumenye, wamumenye se uzi izina rye? Oya, wirimbwira, namumenye. Chéri, hari utwo nari nibereyemo rero, akambara kamwe. Kayigendere chéri, gendere mbe nganira n'uyu mushyitsi, wenda hari ijambo agiye kumbwira. Ko wumirwa, bimeze gute? Dasira, Dasira urange ndamuzi. Dasira uramuzi? Niyo mpamvu wenda iyo mbwira izina rye wari gutanga uko nabikubwiye. Dasira iya ureba. Umuziho iki se? Dasira. Cyangwa nuko namushatse? None se hari izina umbwiye? Ni ishyari se? Sitwa Dasira? None se kuba yitwa Dasira ni ikibazo? Ziriya botike ari ruguru hari. None se urumva muyobewe? Uzi ko nyina uriya uherutse gupfa mu minsi yashize? None se urumva atari uwo? Fani, nibyo nari ndi kukubwira. Wowe ugomba kuva kwa mukaso. Shamba, nkubwire rero, urakoze kubw'inama ungiriye, ariko ndumva kuvayo atari wo muti w'ikibazo. Erega kubana na mukaso ndabizi, nanjye nabanye nawe ndamuzi. Namuhunze mbizi. Umva nkubwire, none se ako kazi ushaka kundangira, akazi ni keza pe, ariko ntabwo nagakora. Aho kugira ngo mpunge ikibazo, ahubwo nahangana nacyo, nkamenya neza, nka making sure icyatumye mama apfa. Fani, nari ndi kukubwira ngo ugomba kumushakira akazi, ugahunga mukaso, ukamuva iruhande, kuko mukaso kubana nawe ndabizi. Menye ko namuhunze, nanjye nkajya gushaka akazi. Shaka, kuri iyi si rero bisaba kwigora. Ikibazo cyaza ukarwana nacyo, ntabwo wagihunga, ntabwo wahora uhura n'ikibazo ngo ugihunge buri munsi. Ugomba kurwana nacyo ukagitsinda cyangwa kikagutsinda. Reka mbanze mpangane nacyo mpaka menye uwihishe inyuma y'urupfu rwa mama, kuko ibimenyetso mama, nako muka data na papa bakora, biranyereka ko aribo bishe mama. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ntabwo nshobora guhunga iki kibazo, ahubwo ndahangana nacyo. Fani, Nzabaho uko Imana ibishaka. ushaka Ariko wanyumva. Sha, ntabwo nabyumva pe. Urabizi turi inshuti, nta n'indi nshuti imeze nkawe ngira. Ahubwo ikintu nagusaba, reka nkikubwire, sibyo? Ikintu nagusaba, ndabizi urasenga, sibyo? Wowe ahubwo ikintu, ubufasha ugiye kumpa ni ubwo kunsengera gusa ngatsinda icyo kibazo. Ninsinda iki kibazo mfite, ako kazi nzagakora, kuko nanjye kubaho nta kazi mfite birangoye kandi biranamvuna, kuko bwana nkanjye kubaho nta kazi afite biba bivunanye. Akibazo Fani, kuba ungana gutyo nta kazi, none se ubundi uwo mukaso ngo ushaka ngo kujya guperereza, njye ndi kumva wamuhunga ahubwo ugashaka akazi. Bitihise nawe uzagukurikiza kuri mama wawe. Sha, nta kundi nyine, n'ikibazo biberaho. Ibibazo biberaho kugerageza umuntu, ntabwo biberaho ngo bibesheho umuntu neza. Nyine ni uko byaje. Nimba waragize ayo mahirwe yo gutandukana na mukaso, niko yabishatse. Rwose. Nanjye nzamuhunga cyane, ariko nimara kumenya icyihishe inyuma y'urupfu rwa mama. Ubu se akwishe nawe? Anyishe? Yes. Sha, ibyo ni ibintu bisanzwe, ni ukuri. Anyishe nyine ni nk'uko yishe mama. Mama nawe ntabwo ari azi ko yapfa igitaraganya kuriya. Ubwo rero nanjye napfa ni ibintu bisanzwe. Njye narabyemeye, nemeye ibi byose nzahura nabyo, nzabyemera, ariko mbanze making sure icyishe mama. Fani, wakemeye ugatandukana na mukaso ukaza mu kazi? Ubufasha naguhaye wabwumvishe, nako nagusabye mbabarire, umfashe, unsengere basi nsinde icyo kibazo. Ninyitsinda tuzakorana. Njye nzahita nanamuhunga. Nimara kumenya icyatumye mama apfa, nzahita muhunga ngende. Fani, ndakugerageje bishoboka, wanze akazi, kandi uko nabonye mukaso ntabwo yoroshye. Sha, nyine nta kundi, nta kibazo, nzahangana nawe. Ntabwo nakwirengagiza kino kibazo, nzahangana nawe mpaka Kugeza ryari? Amaherezo yabyo simbizi. Fani, nicyo nari naguhamagarije ngo nkurangire akazi utandukane na mukaso, none urananiye. Sha, gusa wari ukoze. Ubwo rero ahasigaye. Ndagusezeye, ubwo ngubwo usigare uhangana na mukaso. Gusa ndagufasha gusenga niba aricyo ukeneye. Sha, umfashe pe. Aunty, waramutse. Fani, Karame. uraho mwana wanjye? Muraho. Umeze utese? Meze neza gake. Nta kundi, ni ukwihangana. Ubu se ntabwo wiyakira koko? Ntabwo nakwiyakira, ahubwo aho kugira ngo niyakire ngira agahinda kenshi bitewe n'ibintu papa ari gukora. Ibiki? Uzi ko, urabizi ko mama amaze ukwezi apfuye. Ndabizi. Ariko hatarashira n'iminsi ukwezi kumwe, papa yahise azana undi mugore. Ngo yagize ate? Yazanye undi mugore. Urabeshya! Ngo yazanye umugore ukwezi n'umugore na mama wawe atarabura? N'agahinda ke katarashira, ahubwo ahita azana undi mugore. Ibyo bintu hari ikintu kibyihishe inyuma, ntabwo byumvikana. Nanjye Aka simbizi. kanya, ukwezi kumwe? None se nanjye narabitekereje. Mama agipfa yihutishije kumushyingura, noneho hatarashira n'amezi angahe, basi mama ataranabora, azana undi mugore. Mbega agahinda! Sha, nyine byaranshanze nanjye, ubu nsigaye mbura uko nigenza, twirirwa duserera. Sha, byaranshanze. Arabitinyuka aka kanya? Arabitinyuka, azana undi mugore rwose. Ubwo se ubwo abaturanyi bagize ngo iki, ukwezi kumwe? Uko byabacanze nyine, nanjye niko byanjye. Uburyo yariraga ngo yapfushije umugore, burasa yariraga kuko afite agahinda cyangwa Simbizi, nanjye byaranshanze pe. Uwo mugore se uramuzi? Ntago nkizi, ni ikigore mama, nagira ngo sinzi, wagira ngo ni karashika aho nyine pe. Njye nta nubwo tuzashoboka. Fani, reka nkubwire, ihangane. Sha aunty, nyine nta kundi Urumva? nabigenza. Ihangane mwana wanjye, ureke guta umutwe, urumva? Ihangane pe. Nta Sibyo? kundi nyine aunty, nzihangana nyine, nta kundi nabigenza. Ihangane kandi ukomere. Njyewe ubwanjye ureke guhungabana, ureke no gutongana nawe, sibyo? Njyewe nzaza, ngiye guperereza menye ikintu kibyihishe inyuma. Guhita azana umugore aka kanya n'umugore we atarabura, birumvikana, ukwezi kumwe. Aunty, wamufashije pe. Ibintu byatumye yihutisha kumushyingura, bigatuma yihuta kuriya bakamushyingura utanahari. Nta kundi nyine Abavandimwe n'inshuti ntibari batangira kumusura, ariko ngo azanye umugore, abantu bakiri mu gahinda, abantu bakiri mu gahuge k'urupfu rwa mama wawe, none ngo azanye umugore. Nta kundi nyine, nta kundi twabigenza. Sha, ndababaye. Gusa uzamfashe, njye nabuze icyo nakora, nabuze ikindi nakongeraho. Amfata nk'umwana nyine, bakamfata nk'umwana, ariko ngiye biba bimbabaza cyane. Nese umwana uko ungana gutya uyobewe ubwenge? Uri umwana ariko ntabwo uyobewe ubwenge. Nta kundi nyine. Tuzi ukomere, sibyo? Ngewe ubwanjye ngiye kubijyamo.